Ihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV no amungu abanyarwanda je twizo wabipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ndagira ngo mbabwira akantu kamwe umuntu no munsi yanyunguye igitekerezo ari giri ibintu ndabizi neza ko abantu babarokore tutari buze kuza kujyanirana neza ariko abantu babemera mana muri rusange bo turaza kuza kujyanirana urumva uyu munsi kwatumo turiganira n'abakoboye ahantu twicariye ku gasima bafataga akantu kadasharira ariko karaho nyine nkaga kandi bibiri itegeka abantu kuko ngo ibyanditswe byose muri bibiliya biba ari ibyera ngo biba bitanavangiye burya kubera ko ari ibyahumetswe n'Imana ngira ngo murabyibuka ko bibiliya inavuga ko ubwayo itigeze yandikwa wenda ngo umuntu yicara aho ngaho ahimba igitabo cy'abalewi ahimba urwandiko rw'abakorino ahimbe zaburi maraki matayo nibindi ibintu byose musanga muri bibiliya ni ibintu byahumetwe n'Imana Imana yabwiraga abantu icyo gihe yakoreragamo bakagenda bandika no kuvuga ngo Imana yarabadiktaga dikte apana diktatire dikte ni ijambo rituruka ku kuvuga ngo wende umuntu bakamubwira ibyo yandika gusa wowe ikintu ukoresha n'intoki zawe gusa ariko ibitekerezo byose bituruka kuri uwo muntu ababyumva nabibonda bizi ibitekerezo byabo bareta bomba ko byamaze ko nka diktatire Imana se ira diktatinga mu bikiko ibi byose tuzi cyangwa se tubona hano hasi byose byaremwe n'Imana kandi na bibiliya rero akaba ari igitabo cy'Imana ndagira ngo mbabwire tumaze kwicara gutyo bamwe n'abasore urumva bamwe bavugaga ngo uwitwa ngo Prince Kid muruma nawe yavuze ko ngo yateretaga gusa ari nayo mpamvu bamufunze kuko yateretaga ngo umwana ngo umwafande urumva hajya habaho ikintu kimwe mu kwidefanda ari na cy'umuzungu yahise avuga ati hakoreshejwe icyo bita mécanisme de défense rero n'uburyo umuntu ashobora kuba yakwidefanda ariko ako ga technique yakoresheje cyangwa se ubucakura n'uburiganya n'utundu systeme yakoresha nibyo umuzungu yagiye kwicara hamwe aravuga ati ni mécanisme de défense ibyo ngibyo bikaba byaravumbuwe n'umugabo ntazi iyo akaba ari teoreme y'uwo mugabo ntazi ndetse tukagenda tuyikurikiza abantu bamwe rimwe na rimwe turayikurikiza akenshi na kenshi ngiye mu mekanisme de defense nkunda kuyikoresha iyo ndimo ndashaka ibiryo kuko iyo ngeze nka mu rugo nkabona umukecuru guteka nyine yabyanze ntangira kumubwira uburyo ngiye nshobora no gupfa aramutse adatetse so ubwo rero muri bibiliya ngo hari ahantu handitse simpaza aho hantu muraza kuza kuwambwira aha ngaha muri comment ariko muri bibiliya ngo hari ahantu bivuga ko ngo uwitwa Lazaro ngo yajyaga ngagenda ngo buri mugoroba Yesu Kristo ngo buri mugoroba yajyaga agenda ngakagenda iwabo wa Lazaro ngo akicarayo ngo bagatera umusingo maze ngo amasaha yo gutaha yagera niba ari Maria Madagarena niba ari wawe undi wundi sinzi izina rye ngo akamuherekeza none abantu baje kuza kubitera mu rwenya cyane bring me water efu bring me water ubwo noneho araza ngo Yesu Kristo yajya gutaha ngo maze bagira ngahantu mukayira ngo Yesu Kristo wenda ngo hari igihe urumva twese nubwo bibiri bivuga ariko hari igitavuga kubera ko byagaragara nk'aho ari totoloji so ari kugira hari ibyo natufite imashini nk'abantu ni ukuvuga wenda hari igihe wenda Yesu Kristo yatakavuga ati ntako ni umwami akahaga bakamuha akahaga nawe agataha yumva yishimye agera iwabo nyine nawe agatekereza nk'uko abandi bo bose batekereza ibyo ntabwo tubizi nibyo tugenda twongeramo kandi icyo ni icyaha tuba twakoze already kuko niba twatangiye gutekereza amagambo ya bibiliya tuyatekereza muri negativite aho ngaho tuba twanarengereye cyane gusa nyine niko mwene muntu aremye kandi ntabwo wamubuza kuba yabitekereza icyo ni igitekerezo none nagira ngo nanjye mbibarize abantu ba mudukurikira gatanu kuri Gasuku Media TV nagira ngo mbibarize namwe mwege mubibona mute iyi topic nagira ngo tujye dukomeza tuyirambure ni nako bibiliya buri wese azana igitekerezo cye kuko bamwe na bamwe bavuga ko ngo bibiliya ari inyanja
ariko ngiyewe ntago ariko mbifata bibiliya ni igitabo cyumvikana kinasobanutse kuba wenda umuntu yasobanura ako kantu ntago ari ibintu bya dare ndagira ngo mumbwire namwe uko mubyumva maze tuze kuza gukomeza kuri episode ya kabiri.